w'inyangamugayo twajyaga dufatiraho icyitegererezo ugiye kuba nk'aba bagore n'abakobwa babanza batazabasubira muri Amerika barabirukanye kubera amanyanga yanyu nukuri kw'Imana muduhe n'umwana wanyu gushaka kuturoga murimo muravuga ngo ariko yakuroza amagambo n'ubutindi twumvikane gatoya twumvikane mwe kuvugira turakubaha urabizi turakubaha ubabarire uduhe umuti w'umwana wacu babazaniye aha nimurangira mutubwire umwana wacu jejejeje umuti wabaye umuti noneho nyirantambara yusi na Fabiolasi umuti wabaye umuti nibatawubona barica umuntu reka nawe reka ntangire mwiyumvire bahaye ikaze nongeye kubasuhuza nongera mbibutsa ko narimba kumbuye cyane nk'abantu tutari duherukanye egabure ubundi mbemera fo uri umuntu w'agaciro we wakoze subscribe ndetse nawe utarayikora yikore kugira dukomeze tubane nababwiye yuko ari njye muntu ugiye kujyaza nk'abaho ibintu by'ukuri fresh nta hantu mbabeshya ubundi njye mba nibereye kuri teri urabizi ko ndi umuntu wanyu ndabeshya se ureke twana tuza ngo turikina twikina nyine natwe ntabwo tuba tuzi ibyo dukora ni kuri filimi inzira y'umusaraba twese turabizi season ya 2 episode ya 61 akaba ari filimi itegerejwe n'abantu benshi ibihumbi n'ibihumbi ndizera ko umeze neza nje kuvuga kuri kw'iyi ntambara aho bigeze aka kanya ndabizi neza ntabwo urabibona ariko njyewe wabibonye nicyo gihe ngo nguhe ukuri gutandukanye n'uko abandi niyo mpamvu umuntu turi burebane kino kiganiro kugeza kirangiye ari bumenye ukuri abenshi murabizi neza ko iyo turebanye kino kiganiro turangizanya akenshi mumenye ukuri kwacyo ndabeshya se nkubeshye se ngurigara mumenye ukuri kandi sinjya mbabeshya ubundi muri abantu banyu naho nyirantambara yusi akaba ari umushi akaba avuka icyango uyu nguyu ni nk'umusazi noneho naho Fabiola ewana nawe akaba ari uwiyo ngiyo ku gikongo ewe ni imiriro ni faya bagahura na Isimba umwana warakaye wo mu majyaruguru mu misozi igihumbi wowe ndakubwira ngo ubu ngubu ibintu bisubiye irudubi fresh zinambara se nko bitarazikuramo gute disi we mana we ndizera neza yuko we turi kurebana kino kiganiro watangiye gusobanukirwa naho kiri buganisha ndetse nibyo ndi bukubwire kuko njye mba nibereye kuri te sinjya mbeshya kabone nubwo nakubeshya ntabwo naba nkumbeshye cyane ibyo naba nkubwiye ni ukuri njya ncikwa nkabeshya sorry nako njya ncikwa simbeshye kuko njye mvugisha ukuri ko ndabemera cyane ubundi nibwo nakubeshya naba nguhaye ukuri reka nawe ndabizi neza hari abantu bankunda ndetse nanjye hari abo nkunda 100%, ndetse mwese mbasha kubakunda siko muri abantu banjye we reka nawe ese we murakoze mvugira ngo murakoze noneho wowe uri umuntu w'agaciro wowe wakoze subscribe ndetse nawe utarayikora man iyi nkore basabarega nabirenze ko nta mafaranga bakwaka ko nta mafaranga bazajya bagutwara nawe nshimisha unkorere subscribe n'umuntu w'umugabo ubundi nimwe banje Imana ikomeze bamera ibyiza dukomeza mbabwira ibintu byose naho se rugema zino ntambara razikizwa ni ibintu byasubira idubi we biraryoshye we ncwi nimba wumva nawe bikuryoheye nkanjye ndetse nk'abandi nkandira like ndetse uname comment umbwira ngo ndagukunda urebye ukuntu ngukunda ibintu bikaba byivanze mwese mwabibonye bisubira udubi nawe se
cyusa we kari mu marembera we mana we inkuru ya cyusa yitegereze mu kanya ahubwo utarakoze saba inkuru ya cyusa y'ukuntu yarokotse cyangwa yagize ute kuko tuba twibereye kuri terisori iyo bakina tuba duhari twe. Iyi niyo cano y'ubwenge uzabona y'ibintu bizima, niyo cano izakubwiza ukuri ndetse niyo cano iruta izindi zose. Yego nuko mutadusapotinga ngo tugeraho mushaka mana we, ibintu byose dukora tubikorera mwe. Arega ntabatindiye rero kwihuse cyane kwizi ntambara ziri kuvugwa hagati ya Nyirantambara Kanyantambara na Fabiola Nyirantambara. Ewe ibi bintu ko byasubiye ahantu habi. Naho Sylvia ko nawe mbona ari nk'umusazi. Haracu wambaye none ndizera yuko noneho ibintu bari buhurire mu muhanda. Icyo nashakaga kukubwira nuko bazongera guhura uwa batatu hakaka umuriro kandi azaba ari mu muhanda. Ibyo nkubwira ni ukuri we bitegereze, ndetse niyemeje kuko nzajya nza nkababwira ati ni ukubabonjesha abo tuzajya turebana video kugeza irangiye. Murabizi akeshi byinshi mba nabivuze, ntabwo ndi twana tuza twikina twipafagura. Rega njye mbabwiza ukuri bantu banjye, muri abantu b'agaciro ndetse mbakunda cyane. Reka dusubikire ikiganiro cyacu hano kugira ngo tuze gukora n'ikindi kiganiro kivuga ku bya CYUSA hari abageze. Bivuze ngo wowe wakoze subscribe uri umuntu w'umugabo ndetse nawe utarayikora yikore kano kanya ubu wasoje kuyikora. Ushaka kudutera inkunga cyangwa inyunganizi watugezaho cyangwa ibitekerezo watugezaho, kwandikire kuri WhatsApp yacu ni 0782 97 52 37 0788 97 52 37. Ukatwandikira kuri WhatsApp ndetse nawe udukunda watwandikira utwifuriza umwaka mushya muhire kuko turacyatangira umwaka mushya muhire. Ndabakunda cyane, dusubire mu kanya mu biganiro byacu. Ni buri kanya cyangwa ni buri gihe mbaye ibiganiro. Uramutse ufite inkuru twakuganiriraho cyangwa ikindi kintu tayari watwandikira tukabigukorera muri abantu bacu. Bye bye.